mibereho yacu muri isi tubaho bitandukanye. Ubwo bamwe baba mu byishimo, abandi baba barira. Hari n'ubwo bihurira n'icyarimwe ku munsi umwe mu muryango. Byose n'Imana ibijera, umuntu ntabwo yabihindura. Kiri icyo ugenewe, uwaremye ni ugena. Byose n'Imana ibijera, umuntu ntabwo yabihindura. Bibona cyane hirya no hino, ziyuko nawe ujye ubibona. Hakaba ibyago mu muryango umwe ngo baturanye hari ibirori. Ubwo mu gihugu kimwe haba intambara, mu kindi hari amahoro. Ubwo ni kwibana ikibijera, si mu bubasha bwa muntu. Byose n'Imana ibijera, umuntu ntabwo yabihindura. Kiri icyo ugenewe, uwaremye ni ugena. Byose n'Imana ibijera, umuntu ntabwo yabihindura. Se umwana w'ubuntu nakora ibimukwiriye, itadafite ubushobozi ajya agaciro uko biri. Muri byose umva mwana w'umuntu, jya ukora ibigukwiriye, itadafite ubushobozi ujya ugaciro uko biri. Byose n'Imana ibijera, umuntu ntabwo yabihindura. Kiri icyo ugenewe, uwaremye ni ugena. Byose n'Imana ibijera, umuntu ntabwo yabihindura. Yeah.